Nongeye kubasuhuza mbahaye ikaze ku The Vesta Show. Ndizera ko aho muri hatandukanye mukomeje kugenda mugubwa neza. Reka nongere mbahaye ikaze mu kiganiro cya The Vesta Show. Nkuko bisanzwe tugezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, ariko kenshi tukagaruka ku bijyanye no mu cyara ahantu tugiye dutuye hatandukanye. Uyu munsi rero akazi tugiye gukora nakaye. Hari igihe usanga turi mu mirimo yo guteka, guhinga se, gusarura ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko noneho akazi tugiye gukora nako gusiga irangi. Ndagusaba kugira ngo uze kuba hafi yacu urebe uko tugiye kubigenza, dusiga irangi kugeza ahumutse hameze neza, nawe uraza kureba usanga ari ibintu byiza kandi byoroshye ku buryo aho uri hose ushobora kuba wabikora. Ikaze kuri The Vesta Show, ngende Vestine umurerwa. Urabona yuko harimo ahantu hari hagiye handura no kubera imvura nyinshi, harimo hari hatangiye kugenda handura, ntabwo byoroshye, ariko tugiye kugerageza gusiga irangi mu kanya turi buze kugaruka hameze neza. Kandi nanjye ndi umwe mu bagiye kugira morali kugira ngo mbashe kuba nasiga irangi hano hantu. Karayo ndi kubona asa naho yapfuye, ariko mu kanya turashyiramo ayandi kugira ngo haze kuba hagaragara neza hasa neza.
rana gutse rana ameze neza.